Munyana yakomeje atuganirira avuga ati urusaku rw'abana bari bari kurira rwarushaga ijwi ry'inkuba gukomera. Amajwi yabo yangeraga mu matwi nkasakuza cyane nti ni mwihangano urubura ruri hafi gushira. Ibyago bya mbere ni uguhuza ibibazo n'inshuti zawe. Nta mutabazi uba ufite mwembi muba muhura muri mu maganya. Isi iba yabishye ku buryo muba muyireba mwese mukumva gupfa ari icyo gisubizo. Ariko inshuti ziguma guhuza ibiganza no mu bihe by'umwijima. Ntabwo zisigana ngo imwe yiruki cyo gushaka urumuri isige mugenzi we. Imvura ntiyatinze yarahise numva umutwe wanjye umeze nk'uwakomeretse. Wagira ngo bari banteye amabuye yose arampamya. Akavura kamaze guhita narabajije nti ese mwese mumeze neza. Gakuru yaransubije ababaye ati oya umutwe uri kundya cyane. Ikibazo cyanjye cyari gicuramye nari nshaka kubabaza niba bakiri bazima. Umuto yakomerejeho ati ndi kumva umutwe bawuca bakawukuraho uburibwe bugashira. Gakuru yamusubije asekana uburibwe ati bawuciye ntiwakongera kuribwa ariko ntiwaguma uri muzima. Naramwenyuye kumva abavandimwe babiri baterana ubuse. Nkubwo byari bishimishije nunzemo nti muhumure biraza gushira. Ndakomeza nti ese umurage w'ababyeyi banyu uri hehe? Bombi babanje kureranganya amaso nanjye ntegereje ko nsubizwa. Numva umutarasakuje ati nguriye aho bawutaye. Nibaduhambura turajya kuwufata. Gakuru yari yatakaje icyizere arambwira ati Munyana we baratubabarira. Namusubije murema agatima nti mwebwe barabareka kuko muri abana ariko njye ndahanirwa ibyaha bya mama. Gakuru yarabyanze ati ntabwo turagusiga wenyine. Uko watorokoye umuriro niko natwe turavugana turakuvana aha hantu. Nahise mubwira nti nubona bidashoboka ntuhatirize kuko njye n'urupfu tumaze guhura kenshi nubwo runyanga n'igihe mba ndukeneye. Gusa ndakwinginze gakuru nibiba ngombwa ko haba guhitamo hagati y'amagara yanjye n'amagara yanyu ntimuzuyaze mukora igikwiriye. Gakuru yanciye mu ijambo arambwira ati igikwiriye ni uko twese tugomba kubaho. Namusubije mwinginga ko ataza gukora amakosa ngira nti ntabwo buri gihe icyiza aba ari cyo gikwiriye. Icyo mbashakira ni uko mwazabaho mugakura mukazavura abaryama nk'uko mama wanyu yabikoraga. Nitsa imitima kuko aho ngaho ntari nzi ko ntari buharenge. Ndakomeza nti ba basore nibagaruka ndakora igishoboka cyose mbinginge babareke mugende. Nibaramuka babaretse mugende ntimwongere kureba inyuma. Kandi ibihe twagiranye muzahore mubyibuka ntimuzibagirwe ukonsa kuko nanjye ntazibagirwa amajwi yanyu. Umuto yafashwe n'ikiniga nawe yamenye ko biri burangire anca mu ijambo. Ati none se ntabwo tuzongera kubonana. Narabyemeye mbabaye hafi nti yego. Urugendo rwanjye namwe ruri hafi kurangira. Ariko ndakora igishoboka cyose rurangire muri bazima. Nimugira amahirwe yo kubona ku muryango uwo muzabona wese muzamubwire ko mukunda. Gakuru yambujije gukomeza kuvuga agira ati hoya ntahura ajya ahubwo uzabibwirira ko bakunda. Gakuru amaze kumbwira atyo nahise nibuka ntwari nakunze tugatana nta kintu na kimwe mubwiye. Kandi umutima wanjye wuzuye urukundo rwe. Narindi kubona ubuzima buri kugera mu marembera nuko mbwira gakuru nti nuhura n'umuhungu w'umubaseka batigiza uhorana umwirongi w'ikiragi. Uzamubwire ko napfuye ariko uzamubwire ko namukundaga cyane nubwo ntagize amahirwe yo kubimubwira. Nari ndi kuzengamarira mu maso ndi kwibaza ukuntu ndarukora abo bana. Gakuraho yarari kundeba abona uko amarira ashoka ku matama yanjye. Nuko ati warekeye aho kurira ko uwo musore uzamwirebera kumukunda ukabimwibwirira. Nari nzi ko ari kundema agatima nzi neza ko ari kumbeshya wenda. Nari kurokoka ibintu byose ariko icyaha cy'ubugambanyi ntabwo nari kugikira. Narakomeje ndababwira nti nanjye nabanye nka nyoko. Nakunze umusore wo hakurya mu banzi bacu. Namukunze urukundo rwinshi nubwo rudashoboka. Umutima umwe umbwira ko akiriho undi ukambwira ko byarangiye yapfuye. Gusa ikimbabaza nuko ntigeze mubwira ko mukunda. Gakuru
yikeje imitima ati humura aracyariho kandi igihe nikigera azamenya ko umukunda. Umuto yadukuye muri icyo kiganiro ati ba basore baraje bagiye kutwica. Namuremye agatima ndamubwira nti humura mwebwe murabaho. Ubwo nari ndi kumuhumuriza numvisha ibirenge by'abasore biza binyegera. Umutima wuzura ubwoba ibitekerezo bisa nk'ibigiye. Amatsiko y'iki gihe gukurikiraho n'ayambana menshi. Abasore bari batatu harimo umuyobozi wabo ndetse n'abandi babiri bamugaragiye baranyegereye. Umwe nkubita urushyi rw'amatama numva umutwe urajegeye. Aturi umukobwa w'umugambanyi ugomba kubihanirwa, nta kintu na kimwe twitayeho. Uburi ikivume cyangwa utari cyo ugomba gucibwa igihanga. Ntabwo nari kubihakana, ahubwo narabinginze nti ntacyo munyice. Ariko mureke abana bigendere, nibisekera mwanzi. Ntabwo bazi gutandukanya icyatsi n'ururo. Ikindi bafite amaraso y'abaryama mu mitsi yabo. Ese murabahora iki ko atari abagambanyi? Umuyobozi wabo yambajije arakaye agira ati suri nde wo gutanga amabwiriza wampumyi we? Ese ubundi we kutabona uzi iki kuguhangana n'abanzi bacu? Urapfa kuvuga gusa yaba uri ureba nibwo wakamenya buri gusabira imbabazi. Rero ceceka nitwe tuzaho biduhanganye nabo. Yaravuze ukuri nibyo ntabwo nabonaga ariko narumvaga. Nakomeje kumwibutsa ngira nti abana nta kosa baba bafite kuko ntacyo baba barahisemo. Sindi kubaha amabwiriza cyangwa amategeko, ahubwo ndi kubinginga mu rukora ubuzima bw'abana bato. Abana batahisemo aho kuvukira cyangwa aho gukurira. Ese murabahora iki? Nari mfite agahinda n'umubabaro mwinshi. Nuko umuyobozi wabo arambaza ati ngaho tangi ikiri tubareke bagende. Bari bansabye ibidashoboka uretse ubuzima bwanjye, nta kindi kindi nari mfite cyo kubaha kuko nari umukene udafite icyo ntunze. Umutima wari ushaka ariko ubushobozi ari ntabwo. Umuyobozi wabo yangumye imbere ategereza ko ngira icyo musubiza. Araheba arakomeza ati ntacyo ufite watanga biragaragara, ariko nawe kindi nta kindi cy'ubuntu gihari mu biganza byacu. N'ijwi rituje naramubwira nti ngaho ntegeka icyo nakora, ariko reka abana bagende kuko nta gicumuro cyabo. Umuyobozi yaranyegereye maze aranyitegereza ati mpumye nkawe nayitegeka iki? Ntacyo ushoboye uretse kubona umwijima. Namuhaye icyo nari mfite nuko ndamubwira nti reka nguhe ubuzima bwanjye. Umuyobozi wabo yahise akubita agatwenge arasakuza ati ubuzima bwawe se nabumaze iki? Sinagutuma ngo ugereyo wansaba ukuyobora, nta mbaraga ufite ngo warwana, none urumva ubuzima bwawe nabumaze iki? Nta kindi nari gukora uretse gutabara inshuti zanjye nubwo ukuri kuryana. Ntacyo ubuzima bwanjye bwari bumaze. Abasore bagaragiye umuyobozi baramuhamagaye bajya mu kanama kuko amasaha yera ari kugenda. Bari bakeneye gukomeza urugendo n'urugamba rwabo bagahiga bo bita abanzi babo. Nanjye nagumye hari inshuti zanjye twembi nta gisubizo kibigiye gukurikiraho. Gakura arambwira ati reka kugerageza gushaka ko tugenda wowe ugasigara, ahubwo twese tugomba kuva hano turi bazima. Gakuru yavugaga amagambo yuzuye ubwenge, rimwe na rimwe nifuzaga kumubonesha amaso yanjye ariko ntibyashobokaga. Namuhakaniye musubiza nti ntabwo byashoboka ko twese twakira, hakenewe igitambo kandi icyo gitambo ni njyewe. Mwebwe muracyari abana kandi murareba muzafasha byinshi abaryama bahazaza. Umutoya ntacyo yari afite cyo kuvuga uretse gutegereza. Gakuru yakomeje kwanga kumva mbwira ko ubuzima butazamuryohera igihe naba ntariho. Amagambo yankoraga ku mutima kuko nari ndi kumva mfite inshuti ihora intekerezaho yiteguye gukora igishoboka cyose gitabara ubuzima bwanjye. Nubwo bitari bishoboka ariko nk'inzozi byaranshimishaga, nibagirwa ko ndi mu gahinda. Gakuru yarakomeje afite agahinda ati Munyana ndumva nshaka kugukiza, hakiza mwene mama ndetse nanjye nkikiza. Tukava hano ariko sinzi uko nabigenza ngo mbakize. Iyo nza kuba ndi mukuru nanjye mfite imbaraga narwana n'aba basore nkabakura hano mwese muri bazima.
kumva umwana mutavuga amagambo nk'ayo uretse kumbabaza nta kindi byari kumarira. Ibyo gutabaza ibisekuru nari ndi kumva bisa nk'ibidashoboka. Nuburiraga umutima wanjye ku Mana nkaboraho gutabarwa kwanjye kurava. Nta kintu kibabaza umutima nko kwifuza ibishoboka wowe utabishoboye. Uba wibaza impamvu wowe utabaye nk'abo bandi bashoboye ugacira urubanza bukomokaho. Ndetse nawe utisize ugahamagara urupfu rw'inginga rukaguseka. Urupfu rukakubwira ko narwo rutagushaka mu gihe n'abantu batagukunze. Ibyo byose byahuriraga mu mutima ukumva ubuzima urabwanze. Inama y'abasore batatu yararangiye uko numvaga bazaga batwegera. Niko abana bababoneshaga amaso yabo. Imitima yacu yateraga ubwoba cyane cyane uwanjye. Kuko nari maze kumenyera ko abanyegereye bose nta kindi basarura uretse kubabara. Numvise umusore umwe ampagaze iruhande. Numvaga ko ari gusakuza ati mutujyanye hehe, nimutureke tugumane na Munyana. Narababajije n'ijwi rituje nti ese abana mubajyanye hehe? Umuyobozi yansubije nshinyagurira mbwira ati harebe, fungura amaso harebe kuko haragaragara. Narakanuye mpatiriza kureba biranga ndongera ndabaza nti abana bagiye hehe? Umuyobozi arongera ati nakubwiye ngo harebe ntiwongere kumbaza. Naramwinginze nti nukuri abana ntimubice mubareke bagende, n'abavuzi beza bazavura baryamamo. Mu gihe kiri imbere mwibutse abana b'ubuzima ndakwinginze. Umuyobozi yikuye imbugita mu rubavu aca imigozi yari nziritse. Ntangira gukabakaba ntari kumva amajwi y'abana. Nagiye kumva numva ibirenge bya ba basore biragarutse. Umutima urankuka nti ese mukoze ibiki? Abana bari hehe ko ntabumva? Niba hari ikibabayeho mumbwire. Nazenze amarira mu maso ntangira gutitira umubiri wose. Agahinda kanyuzura umutima. Abasore nta kintu bari bari kuvuga. Nari mbahagaze hagati ndi gukabakaba ko wenda mbakoreho mbafate ibiganza mbinginge by'ibura. Menye ikibaye ku bana ndetse bakaba inshuti zanjye z'amagara. Umuyobozi yarambwiye ati aya ni amasezerano atagomba kumvwa n'abana batoya. Naremeye ntazi icyo bagiye kunsaba. Ntimukore icyo mushaka ariko abana baguma ari bazima ndabinginze. Sinari nzi ibyo ari byo ariko nari niteguye gutanga icyo nshoboye cyose abana bakaguma ari bazima. Nkarinda inshuti zanjye wenda niyo ntari kubona izuba ry'ejo ariko gakuru na mwene nyina bo bazaribona. Umutima wanjye ntacyaha wari kunshinja. Abasore bari batuje ndabibutsa nti nimumbwire murashaka iki? Ariko mureke abana baguma ari bazima ndabinginze. Nari hagati yabo meze nk'itungo rigiye kubagwa. Nuko umuyobozi wabo arambwira ati turashaka ibintu bitatu n'ubiduha byose abana baraguma ari bazima. Nahise nemera nti munsabe ibyo mfite n'ibirenze bitatu ndabibaha. Sinari nkeneye kumenya ibyo ari byo ariko nari nshaka gutabara inshuti zanjye. Kabone naho byaba ari byo gikorwa cya nyuma nkoze muri ubu buzima. Umuyobozi yaratangiye ati cya mbere urambwira amazina y'abantu bose bakoreraga inama iwanyu bari kugambanira akanyandekwe. Ntiyarenze kurangiza ikibazo natangiye kumubwira amazina yabo ndetse mpereye kuri mama, se wa Cyizere n'abandi bose. Sinamubwiye amazina gusa namubwiye na bimwe mu byo numvishe bavugaga. Nta kintu na kimwe namuhisha. Maze kubimubwira yaranshimiye ati urakoze. Arakomeza ati cya kabiri ndagira ngo uhereze abasore banjye uko ari babiri urwuya kandi ubikore wishimye kuko nutabashimisha biraza gupfa ubusa. Naratunguwe cyane numva umutima uvuye mu gitereko wimuke mu bihaha. Nashatse kumusubirishamo nabaye nk'uwumviranye uwo muyobozi. Nawe abona mbuze amahoro n'icyo mvuga nuko ati niba utabishaka reka baza n'umwana umwe bamwice mbone kukubwira icya gatatu. Nazunguje umutwe mbihakanira kure nti hoya mungenze uko mushaka kose ariko abana baguma ari bazima. Amahitamo tugira muri ubu buzima ntabwo ari yagaragaza abo turi bo kuko kenshi amahitamo yacu azanwa n'ibihe turimo.
hari ubwo twisanga duhanganye n'abanyantege nkeya tukaba tubonye umwanya wo gushimisha imitima yacu ari nako dushyira hejuru roho zacu tugacisha bugufi abandi. Sinari nzi icyo umuyobozi ari bunsabe ku nshuro ya gatatu ubwo nari ngifitiye ubwoba bwinshi. Nari nishimiye abana bakiri bazima nubwo ntari ndi kubumva, ariko nari mfite icyizere, nari nzi ko nagambaniye mama nubwo namukundaga cyane. Nta yandi mahitamo nari mfite uretse gukora icyo nshoboye nkatabara inshuti zanjye. Abasore babiri barankururuwanye, sinari nzi iyo bari kuntwara, gusa nari nzi icyo bagiye kunkoza. Banjyanye ndi gukomeza umutima nsaba ibisekuru ngo bimpe kubyakira, kuko gutabarwa byari bisa nk'ibidashoboka. Abasore banshwanyagurijweho imyenda nuko banugunya hasi. Umuyobozi wabo yari ari hirya gato, umenye yarabarindiriye ngo hatagira igikoma. Umusore wa mbere ati ni njye urabanza, undi ati reka reka ni njye urabanza. Nibaza ibyo barimo bikanyobera, bapfuye kumenya urabanza muri bo bigeraho umuyobozi wabaza kubakiza, nuko akoresha amahirwe ahitamo urabanza muri bo. Nafunze umwuka mfunga umutima nshaka kubigira nk'aho ari inzozi ndimo, ariko uburibwe bw'umubiri bukanyibutsa ko ntasinziriye, ahubwo ndi kumva kandi ndi kubona. Nabumbye amaguru ngira ngo mbuze uwo musore mwereka ko ntabishaka, ariko inkoni zabo ntabwo zari gutuma ngumana imbaraga ngo nkomeze kubumba amaguru. Numvaga natabaza ngo wenda bari hafi batabare. Nakwibuka ko ndi gutabara inshuti zanjye mu mwukanga kubumbuka. Bakubise ku bibero byanjye barabinoza, undi amufata amaboko arankomeza. Imbaraga zo kwirwanaho ziraburamera nk'igishushungwe. Ubundi bangenza uko bashaka, akaguru kamwe bakajugunya hirya kandi bajugunya hino. Ubundi umusore wa mbere arambabaza. Nari ndi gushoka amarira ku matama yanjye. Mu gihe umwe yari ari kunseka nshinyagurira, ateye n'amarira y'ibyishimo, akogeza mugenzi we agira ati komereza aho urakagabosha. Ijwi nk'iryo numvaga riri guhinguranya mu mutima wanjye, rikahasiga agahinda ndetse n'intimba. Nkumva ubuzima buri kuncika, ntacyo mfite nakora ngo mbugarure. Nagumye meze nk'igiti uburibwe ari bwose, kuko yari inshuro ya mbere mpuye n'umugabo. Hashize kera numva umusore ari kwiruhutsa, abwira mugenzi we ati niwe wukurikiye. Nari nabaye nk'umurambo, numva nta kindi nakoreretse kwiyahura. Mu ijwi rinaniwe cyane ntakambira uwo musore nti ndakwinginze ndeka ndumva ngiye gupfa. Nawe akavuga aseka ati njye ntabwo ndakubabaza, humura. Imbaraga zizunguza umutwe ngo mpakane ntazo nari nsigaranye, nakomeje kumwinginga. Musaba ikindi gihano ariko yanga kumva, nagize ngo mpuze amaguru ngerageza kuyazamura, ariko intege zari zashize. Nta kindi na kimwe nari nimariye, naratuje ndetse ndategereza n'uwo musore ankoresha icyo ashaka. Mu gihe uwo musore yari arimo bye, nanjye nari ndi kuganiriza urupfu, ndi kurwinginga ngo ruze runtware. Ndubwira nti naguhereye kera kuva mu buto, ndi kugusaba ko wanjyana aho data n'ibisekuru byanjye biba, ariko nisubiye, sinshaka kujya aho data yagiye, ahubwo njyana kure aho nzabaho ndi njyenyine, ntahuza amaso n'umuhungu, umusore, umugabo ndetse n'umusaza, kuko ari abagome. Urupfu rwazaga rukansubiza ruti ntaho nakujyana, kuko uberewe no kuba muri ubwo buzima. Hatonganya urupfu ndubwira nti ntabwo mberewe no kubaho, ndakwinginze ngo intwari unshyire kure y'igitsina gabo, yewe na data sinshaka kuzamubonaho. Urupfu rukanyanga rugira ruti igihe cyawe ntikiragera, wa mwana w'umukobwa we, ugomba gukomeza kuryoherwa n'ubuzima. Nashatse gufata urupfu ngo ndunige ndarubura, ntongana narwo ndubaza nti ni iki kikwereka ko ndi kuryoherwa n'ubuzima, dore aho ngaramye bari kunkoza ibyo bashaka. Sinshobora kwirwanaho na gato, yewe nta n'ikintu nimariye. Niba wari uzi ko ubuzima buryohereye, uribeshya, ubuzima burashaririye. Ndakwinginze ntwara ubunkuremo, kuko kubaho mbana n'abantu ntabwo nabishobora. Njyana iwawe niho heza. Urupfu rwakubise agatwenge karya mu matwi, nuko ruti ninde wakubwiye ko iwanjye ari heza?
narusubije ntazuyaje nti niheza kuko hote baturinganiye nta ubukimenya ko ari umukobwa cyangwa ari umuhungu twese tuba twitwa bapfu kandi niba ari habi ndamenyereye kuba ahantu haba ariko ndakwinginze nkura muri ubu buzima nawe uzansaba icyo ushaka ari kunkiza uburibwe bw'ubu buzima nari ndi kwinginga urupfu nuko ntegereza igisubizo ndakibura sinamenye igihe umusore yarangirije ibyo yari arimo nagumye ndyamaho numva uburibwe umubiri nari ndi gutonekara kugeza mu ndiba y'umutima uburibwe bwageraga hose kugeza mu misokoro iri mu magufa yanjye imitsi yatembagamo amaraso yari iri gutembamo agahinda umwuma wuzuye umubiri wose amazi n'amaraso byakamutse umubiri wanjye nari igishusho ngo ariko umutima ugitera nkabitekerezaho nta bitekerezo nari nkifite nari ndi kumva agaciro ubumuntu ndetse n'ubuzima nabitakaje akamaro ko kubaho sinari nzi ako ariko ubwoba nari mfitiye ubuzima bwariyongereye izuba rihinduka ukwezi uko ari ukwezi guhinduka inyenyeri n'izari inyenyeri zihinduka ibishirira ibyari ibishirira byose byahindutse umuyonga ubuzima bwanjye bwuzura umwijima icyizere cyo kuzabaho ejo nacyo kirayoyoka burya inzozi ziba ari nziza kuko ibyago byose wahurira nabyo mu nzozi birangira ukangutse uburibwe bukagenda ukumva uri muzima nahatirije ubwonko bwanjye ko ndi kurota ariko umutima ugatera umbwira ko ndi maso kwibuka ko nkiri muzima nicyo kintu cyonyine cyambabazaga nkumva ubuzima bushaririye natangiye kwikuruza kuko guhaguruka ngo ngende ntabwo byari gushoboka amaguru yari ameze nk'atagira amagufa icyo gihe namenye ko umuntu ari yo nyamaswa iruta izindi nikuruje ntanirwa n'urugendo ruto abasore bari bari kunkurura banseka bati haguruka wiruke wa mpumyi we bakungamo bati niba ushaka utubwire dukina umukino wo kwihisha muri bo nta n'umwe wari umfitiye impuhwe numvaga kuba nta kintu nambaye ngo gihishe ubwambure bwanjye ntacyo bintwaye n'ubundi ntacyo nari ndi kuramira negamiye ku giti nuko nterura ijwi nti abana bari hehe nari mfite agahinda mu byo nari ndi gukora byose abasore bampagaze hejuru uko ari batatu numva uko imitima yabo iri gutera umuyobozi wabo atumaze gukora ibintu bibiri hasigaye icya gatatu kandi nk'uko nabigusezeranije bariya abana nta kibazo bazagira ukora ikindi kimwe gisigaye nibutse ko mpagaze hejuru n'abasore nta kantu nambaye nuko ndabasaba nti mumfashe mu ntwikire ndabinginze umuyobozi wabo yabwiye umwe muri baseka ati genda uzane twa dushangi twe tumutwikire adakomeza kudutera umwaku umusore yaranyarutse numva banjugunyiye imyenda bati twikira ibyo twikira mu buribwe bwinshi nari yambitse gusa imyenda yanjye yari yabaye ubushwangi n'ubundi nakomeje kumera nk'uwambaye ubusa ariko ntacyo ubusa busa buruta ubusa nashatse igisobanuro cy'ubuzima ndakibura uko nkomeje gutekereza ndisubiza nsanga ubuzima busobanuye umuntu ibyago byose ndetse n'ibyiza byose duhura nabyo muri ubu buzima bizanwa n'abantu nari ndaho ntegereje kumva ikiguzi cya gatatu kugira ngo bareke abana bagende nubwo umuyobozi wabo mpagaze iruhande numva abasore babiri basa nk'abari gucura icyo hafi yanjye amasazi nayo ntiyatanzwe atangira gutumukira ku mubiri wanjye ubwo ruba rubaye urundi rugamba ndwana n'amasazi nyirukana ku mubiri wanjye kuko nari nuzuye amaraso aho kugira ngo amasazi agabanuke yariyongereye nanjye ngumaho ndwana nayo abasore nabo bari gucukura icyobo ari nako amatwi yanjye ategereje kumva icyo umuyobozi w'abo basore ari bunsabe gukora nkatabara abana nifuje kubamenyesha ko bitewe n'ingano y'inkuru dufite tugiye gutangira kubagezaho inkuru nyinshi icyarimwe kuri cano Imirasire TV harajya hatambukaho inkuru ibango ry'ibanga urukundo nyarukundo ikiguzi cy'ikinyoma ndetse n'ingororano y'ubwishongozi izi nkuru nshya rero ntizigucike ikiguzi cy'ikinyoma ndetse n'ingororano y'ubwishongozi nkubwira ngo usaba ko urimo kumva inkuru wakanda kuri like ugatanga n'igitekerezo ko inkuru yumvishe byagukundira ugakanda no kuri share
ariko nyuma ya byose kugira ngo utazagira inkuru n'imwe ubura ukanda kuri subscribe. Gusa buriye ikihisha inyuma ya byose ni inkunga ubuduteye natwe, rero tubisabye twinginga. Imana ibahe umugisha, turabakunda cyane.